Hey, hello once again my people. This is your boy Mansha, ikiganiro ni man from the kitchen of course. Mwemeza kubabwira ko tuzenda tuvuga ku ndirimbo cyashya sotse tugenda tuvuga kuri video nziza yasotse urwego iriho kugenda twumva imyandikire y'abanyarwanda cy'amahanzi b'abanyarwanda of course. Tugenda twumva uburyo ki iterambere ry'umuziki w'abanyarwanda rigenda rizamo of course. Uyu munsi rero ngufite udushya twinshi cyane. Uyu munsi hari video shasha kino nakubwira ati guess what? Niye video ninde nyiri video I say your video imezite yitwa gute se? Yes. Ibyo nibyo tujye kukurikirana. Uyu munsi turi bere mu gikoni cyacu of course. Tuna take out tumwe na tumwe. Yes. Ugomba kuba ready. Yes of course. Iyi ni man from the kitchen nkuko mubimenyereye. Indirimbo rero nkuko nabivuze haruguru igiye kuza tekereza ni iyi ndi bigiye kuza ni indirimbo ya Boulevard. Iyo tugarutse kuri Boulevard ho ni gutya kabisa ku ndirimbo nshyashya ku mavideo ameze gutya ni fresh kabisa. Uyu munsi turavuga ku ndirimbo ye yihe video nshyashya yasohotse yitwa Loki. Niyo ndirimbo tujye kureba uyu munsi ibyo kuvugaho gato ya video iri trending hano mu Rwanda. Imana ibintu bimeze gutya. Sinzi niba ari mu Rwanda gusa ariko ntekereza ko n'ahandi hantu imira twika. Yes! Let's do it! Boom! Loki YB. Oya YB ati ntago yigeze abura mu gihe cyose gishize atagaragara ariko uyu munsi yatuzaniye ikintu y'Imana ni the bomb and bombastic boom. Loki atakupatia bia. Yes. Bamwita Eva Boulevard. Tumbira ngo Loki. Loki. Yes, tunitekera buhoro buhoro twumva Loki. Tunayireba ni video nziza cyane. Ako nshaka kubibutsa you guys. Uyu muntu wakoze ino video. Wait. Umuntu wakoze ino video bamwita Cedric Drake. He's the bad guy. Bad guy. Yes. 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 Yes, I'm with the YB. Numusore uguba mu muri de bobita. Ibita new level. Yes, it's a new level. Yes. Yajya akora indirimbo nyinshi cyane, yajya hari n'amawadi yajya atwara menshi cyane. This guy ari ku rwego ruri hejuru. Nkomeza kwibutsa ikintu kimwe, nkomeza kubabwira ngo impamvu ikiganiro cyajeho ni kugira ngo twumva n'indirimbo tuyirebane tuyiganireho, ubundi tukore iki? Tugende tujye kuyireba kuri channel y'umuhanzi, dukomeze kumuzamura tumufashe, ababona abantu baze kuyireba, komantere muzishyireho, muzishyira hano kuri iyi channel, ariko muyinayishyire mujye no kureba kuri channel ya Boulevard, munamushyigikire, mushyireho komantere. Mugende mushyireho like, mukore subscribe, mugende muteze imbere umuhanzi nyarwanda. Nicyo cya mbere tugamije muri iki kiganiro cyacu, tunaryoherwa n'umuziki nyarwanda of course. Tukomeze kuryoherwa na video ya Boulevard. Ebana ni fire kabisa, ni bom bom bom. Kilo. YB. Kilo. Loki Balaboa. You guys nizere ko mwibuka filime yigeze kubica bigacika y'umusore bita John Limbo. John Limbo yakoze filime yitwaga Loki Balaboa. Icyo gihe sinzi niba aribyo yashatse kuvugamo hano, ariko birumvikana ko ibyo yashaka kuvugaho, kuko icyo gihe Loki Balaboa yari umuntu mubi cyane, yarakubitaga numva. Yes, so with the YP tukomeza tunaryoherwa n'indirimbo yiwe, indi bikomeje kugenda ikora akazi. Yes. Abantu bakomeje kugenda mukurikirana Man from the Kitchen, nizeye ko mwagiye muryoherwa n'iyo ndirimbo ya YB cyangwa se Mr. Boulevard, Ivan Boulevard. Nizeye ko mwagiye muryoherwa n'indirimbo n'amashusho meza cyane ari ku rwego kabisa. Nizeye ko mugenda mukajya no kureba kuri account yiwe mukamukurikirana, kandi mugakora subscribe kuri channel yiwe, mukana sharinga n'inshuti zanyu kugira ngo indirimbo ye igende irebwe n'abantu benshi, kandi igeze ku views menshi cyane. Bizaba bimufashije kandi bizaba bifashije n'umuziki nyarwanda of course. Mukomeza no kudukurikirana ikiganiro cyacu
Man from the Kitchen, mukora subscribe kuri channel yacu, mwishira ku commenter down there kandi mugura komeza gu sharing ari inshuti zanyu dukomeza kugenda turyoherwa n'umuziki nyarwanda tuteze imbere. Shout out to you, Mr. Boulevard, Cedric Drake, namwe na team ya Gimufasha. We love you so much. Tunumva byo twatetse ko byabimeze. This is amazing, you know. Ibintu byabimeze neza rero niza kumukomeje kugenda mwana natwe tubakunda namwe tumudukunda. Ibintu bikomeza kugenda neza cyane. We love you so much. Till next time.